Monsieur Charles Odana, après tout ce moment, ce que vous avez vécu, les accusations, la défense et aussi votre argumentaire, quelles sont vos impressions? Écoutez, je pense que la première chose que je veux dire, c'est un énorme merci, quoi. Parce que je pense que les Congolais et beaucoup de Rwandais m'ont apporté un soutien important pendant toute cette période. Qui n'était pas une période facile, parce que une grande partie des médias soumis au FPR, à Paul Kagame, m'a traité quasiment de négationniste avant même que je ne sois jugé. C'est-à-dire que la notion de la présomption d'innocence est complètement ignorée ici, parce que c'est la voix de Paul Kagame qui est importante. C'est-à-dire qu'en fait, on se retrouve en France dans une situation où c'est un dictateur africain qui est au pouvoir depuis 30 ans et qui a mis le Rwanda et la République démocratique du Congo en coupe réglée, qui vient faire la loi et qui impose aujourd'hui sa loi à la France. Donc, j'espère que la justice française ne se laissera pas impressionner par ce diktat. Je sais que Kagame avait demandé la tête du procureur Carla Del Ponte au tribunal pénal international. Il l'a eu. Il a demandé à obtenir la destruction de l'enquête du juge Bruguière. Il l'a eu. Et aujourd'hui, il demande la tête de Charles Onana. J'espère qu'il ne l'aura pas. Concernant votre sécurité, tous les vous êtes victime de menaces de mort. Qu'est-ce que vous dites? Parce que les Camerounais, les Congolais et les Français, tous ceux qui vous soutiennent sont inquiets sur votre sécurité. Qu'est-ce que vous en dites? Bon, je leur dirais de ne pas être inquiets parce que, évidemment, mon avocat a déposé plainte pour menaces de mort parce que le 13 juillet dernier, M. Paul Kagame a dit que des gens comme moi doivent mourir. Nous prenons ces menaces au sérieux, mais vous n'allez pas vous inquiéter pour moi parce que, en fait, M. Kagame a des millions de morts sur les bras. Il s'en moque éperdument. La seule chose que je veux dire au peuple congolais aujourd'hui, ne vous laissez pas impressionner par la communauté internationale. Ne vous laissez pas intimider par l'attitude et des médias qui soutiennent Paul Kagame et de l'attitude de Paul Kagame lui-même. Il va falloir aujourd'hui que les Congolais comprennent que si ils laissent Paul Kagame faire, ce pays disparaîtra. Et c'est son objectif depuis 30 ans. Et donc, l'objectif aujourd'hui, c'est au-delà de ma petite personne, j'ai entendu ici au tribunal que mon procès, le résultat de mon procès aura des conséquences judiciaires et politiques. Ça signifie donc que le procès qui est intenté contre moi est un procès politique. Donc, il est important que les Congolais reçoivent ce message que je vous donne aujourd'hui. C'est-à-dire que ce que j'ai révélé dans ce livre concernant l'organisation dès 1994 de l'invasion du Congo pour le pillage de ses ressources minières, c'est exactement cette politique qui est en marche et M. Charles Onana est venu perturber cette situation et il faut le tuer. Et donc, ils veulent me tuer judiciairement et me tuer physiquement. Donc, c'est à cela que j'attire l'attention des Congolais et des hautes autorités congolaises, notamment le président de la République de la RDC. Il faut qu'ils sachent qu'ils ont utilisé la même méthode
pour éliminer le président Abdiarimana. Ils ont pris le temps, ils ont passé le temps à dire qu'il faut négocier, il faut discuter. Mais si les autorités congolaises et tous les conseillers du Congo ne prennent pas conscience qu'il n'y a pas que le Congo qui est en danger, mais que même les institutions de ce pays sont en danger. Donc, je tenais à faire passer ce message-là, parce que quand on dit que le résultat de mon procès aura des conséquences politiques, il faut qu'on comprenne de quoi il s'agit. Monsieur Charles, Adibu mwe umusi turi kwa mbere tariki 14 z'ukwezi kwa 10 umwaka 2024 twa twinjiye muri duza adibu mwe nk'ibisanzwe tumanuka tujya mu karere ka Bigari aho tuze kuba tureba muri jo politiki ikintu bihagaze cyane cyane ariko tongera tugaruka ku rubanza mu kubera Paris rwa Charles Onana aho ubwo rubanza rwari rurangiye wabizi ko hategereje gufata umwanzuro yavugishije itangazamakuru aho yaje kuvuga ibintu bikomeye cyane yavuga ati abakongomani muhaguke mwirwaneho kubera ko umuntu bita Paul Kagame n'abimperialiste bafite umugambi muremure cyane wo kudestabiliza igihugu cya Congo ndetse bakaba bazagumya kubanyuza mu bimeze nk'ibiganiro za negotiations zidashira ariko bo barimo babayinga time cyangwa barimo bagura igihe kugira ngo igihe runaka baza senyure inzego za Congo twese turabizi iyi systeme cyangwa uyu mukino bawukinishije Habyarimana ubwo bari muri ya masezerano ya Arusha ariko bo barimo bagura igihe babayinga time kugira ngo mu gihe runaka igihe cyabo cyiza kizishowinga ubundi bakamuhitana ibintu byo byaje kuba ubwo tariki ya gatandatu z'ukwezi kwa kane aribwo indege ya Habyarimana yahanuwe hariya I Masaka ihanuwe na FPR akibyo byose twazaye muri gahunda za Kagame na FPR iwe kubera ko bishakiraga ubutegetsi kandi amasezerano mu by'ukuri ibyo yavugaga ntabwo bari kuzafata ubutegetsi furu bashakaga n'ubwo bari bafite za ministeri bazahabwa kubona ko mu by'ukuri nibona muri Congo ba imperialisti bagumya gusa n'abakingira programme kibaba cyane cyane ko twese tubizi neza ko mu by'ukuri ntabwo ushobora kubyumva ukuntu igihugu Rwanda gitera Congo ariko ikaba nta bihano bafatirwa ibikwereka ko mu by'ukuri Kagame ni umukozi ahubwo ashumurizwa n'aba imperialiste bo muri gahunda zabo kuva muri za 60 ufite gahunda zo guca mu Congo ibice bitanu noneho bakabigabana ibi bikaba byaragiye kugenda bibagura cyane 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 ko tubizi ko igihugu cya Congo gikize ku mitungo ikoreshwa na ekonomi z'aba imperialiste twese turabizi neza ko nta handi nta kindi bashaka muri Congo si urukundo cyangwa iki uretse imitungo iri mu susoro yabo bakaba badashobora kuza directement nk'uko bazaga muri cya gihe cy'abakoroni bakaba bashaka abantu nk'aba Paul Kagame aba Museveni se abantu nk'aba Watada abantu nk'aba ba Paul Biya abantu nk'abano ba Sassou Nguesso abo ni abantu bakuru abakozi ba imperialiste mu by'ukuri bashyirwaho n'aba imperialiste cyangwa bagashyirwaho ku mabwiriza cyangwa ingufu z'ibyo bihugu ziba zishaka kugumya gutwara imitungo y'Abanyafurika umuntu wo bita Charles Onana akaba yaravuze ibikomeye cyane yavuze ati nk'uko mubizi umuntu bita Paul Kagame yakomeje kunkurikirana nk'uko mubizi yasabye umutwe wa Karadiri Ponti uriya wari ushinzwe urukiko rwa Arusha wari wanafashe icyemezo ko aba ofisi 14 barimo na Kagame bagomba kugira ngo bashobore bakaburanishwa n'abahoze mu butegetsi bwa Habyarimana hari urebye bariya ba ofisiye superiyeri bose muri FPR bari kujyanwa bashobora kubana na Kagame ubwe kujya mu bashobora kubana kubera ko nk'uko ibintu bigenda bigaragara mu by'ukuri FPR kuva muri za 90 nayo yaje kuri bya by'intambara ariko kugera muri 94 nabo mu by'ukuri iyi jenoside tuvuga bayifitemo akaboko kandi mu by'ukuri iyo turebye mu byegeranyo tukareba
urukiko rwa rushaka kandi point bimenyetso amaze kugira byagaragazaga ko mu byukuri na FPL bariya bayobozi bayo bose bagomba gucira imanza kubera ko nabo bagiye bagaragara ahantu henshi ku masite menshi cyane bica abantu ku bwinshi ibyo byo kandi byarakomeje kugeza muri za bibiri aho ngaho abantu bibuka hariya za kanama ndumva ari 97 burya buvumo babu gicimo wagira hagati mu 2010 kandi ibyo byari bije bikurikira iraswa ry'abaturage mu isoko rya hariya mahoko ibyo byose ni ibintu mwibuka ibyo byose ndetse bikaba byaje bikurikira mwibuka abantu bikibeho aho bari abayibingira batikije abarenga 10,000 ibyo byose ntaho bitaniye mu byukuri kandi nk'uko mwese mubizi ahantu hose ingabo za RPF cyangwa za FPF zakambitse haba ku 10 amasegiteri bagiye bagenda bica abantu mu maprefekturi mu 10 amasegiteri hose nta hantu bakambitse batisha abantu ariko bigeze muri za 1978 aho ngaho mu majyaguru za Gisenyi Ruhengeri ndetse igice cya Gitarama abantu barapfuye ku bwinshi cyane cyane muri za Gisenyi Ruhengeri za Songamane abazirokotse bo barabizi za Karagwe Giciye za Satinsi za Kayove hari abantu barabizi za hariya mu Ruhengeri cyane cyane muri za Nkuri muri za Nyakinama hari bose abantu barabizi mu ngo abantu bose murabizi abantu bapfuye ni benshi cyane ku bwinshi ku buryo ari amashitani ya Kigali nayo ni menshi cyane buriya barabofisiye hafi ya bose mu FPL bafite amaraso ku ntoki zabo kuko hari ibihumbi 100,000 by'abantu bazwi biri ku ntoki zabo kandi kuko niyo ugiye mu byegeranyo biri muri UN hariya mu Security Council ukareba ibirimo buri muturage wapfuye ku gasozi arazwi yabarijwe n'interahamwe se cyangwa arijwe n'inkotanyi bose barazwi ariko ibi byose kubera ko ba imperialist bafitemo inyungu bakaba bakomeje kugenda bakingira ikibaba Kagame na Kiriki bafatanyije bafashe ubutegetsi mu by'ukuri muvu w'amaraso kandi mu by'ukuri bigaragara ko babigizemo uruhare kuko no mu izo nteranwe mwumva hari harimo n'aba bitaga abatekinisiye bari bahoherejwemo kugira ngo bazafashe uwo mugambi wo kugira ngo bakoreshe penaliti abo kwa Habyarimana noneho bo baprofite icyo twakwita nka kugirirwa impuhwe na komite internationale bifatira ubutegetsi abantu rero bita badare bari babizi byatambuka byose bari babizi kuri byose biba abanyamerika bari bari i Burundi ari abasirikare b'amahene bari i Burundi bategereje ko igihe byagenda nabi bakwiye telefona ni ibintu byo byagiye bigaragara cyane ko mu by'ukuri ibyabaye mu Rwanda Kagame na FPL bafitemo uruhare ndetse n'aba ba imperialiste komite internationale bafitemo uruhare ahubwo bakaba barakomeje kugenda baburaguza cyangwa basinziriza Habyarimana guverinoma yiwe bari mu masezerano kabyo barimo gukora rero mu bitafaci kubera ko yagaragaje ubudahangarwa cyane cyane ko ibihugu by'aba imperialiste cyane cyane abanyaburayi babonye ko umuntu utafaci yahinduye ikarita akabakinisha undi mukino batari biteguye bakabona ko bagenda bakumye ku buying time binjiza Congo mu misikira idashira ya Rwanda Rwanda akubwo muzi mode operatoire za Kagame na FPL iwe na RDF iwe babategereje igihe runaka bashobora no kwihitana mu bita Felix byahita bitera icyo twita kawo politique so mu butegetsi bwa Congo havukamo ikibazo cyo kugabana ubutegetsi noneho iyo vacuum yabirimo bakayiprofita noneho bakabyaza umusaruro nibyo barimo mu byukuri twese turabizi neza cyane ariko kuko dukika ko Congo nayo amakarita arimo ikina izi mpamvu kubera ko ntihazagira ukubeshya bavuga ngo ye ngo basinye ibintu ngo i Rwanda bagize gute ariko ntihazakubeshye no mu ntangiriro z'intambara y'Uburusiya na Ukraine ayo masezerano yakumi bagumye bayasinya basinya ahubwo buryo ubonye harimo igice kimwe gupushinga aricyo cy'abaye imperialiste bagumya babwira faci ngo nabe yihanganye babugira bate buriya bikwereka ko ibintu bikomeye ahubwo nkatwe tubireba kuri muri jeu politique tukaneza tukabiba bikomeye tukareba igitutu bagabo ba Kigali bafite n'igipimo abana bapfiraho ku rugamba za Masisi nk'ubu hazindutse intambara ikomeye hariya aho bita muri mushari mukoto bazarendo barimo bariturana hasi n'abari mu 23 rubero esko 25 ejo bundi yaratungutse abahungu ba RDF 23 bayabangira ingata bihishahisha mu bihugu bagira gute ibi ni ntumwe giye tubona ko mu byukuri ikibuga gicuramye kandi bitafacha mu byukuri intambara agenda ashobora kugenda ikontrola cyane cyane ko tubona ko na Sadek yarangije kujya mu myanya iri muri gahunda rwose yo gutangiza offensive ariko ikiruta ikindi ni ikintu bituma umuzarendo ukomeje kugenda arushaho
ubona intwaro zikomeye cyane kandi bo bona byo kwitubona ko intambara bazayirangiza noneho nkuko mu bizu bya RDF nta ntambara bajyaga batsinda icyo bakoraga bayempesa bagaye amafaranga bagakorompa bamwe mu basirikare noneho abasirikare ba FARDC ntabwo bakiri ku rugamba bonyine ko n'umuzondo binjiyemo ku buryo kubakorompa bisigaye bigoye cyane naho hazwi cya gihano cy'urupfu noneho bamwe mu bashaka kurya n'izo ruswa bagenda bitekerezaho kabiri kuko naho ari umusirikare ntabwo uzajya gukorompa n'umuzarendo kuko akabazarendo bahari baprotege ababyeyi babo bari muri ziriya nkambi miliyoni zirindwi n'igice zabaye disperse kubera izi ntambara za Paul Kagame na RDF yiwe zambo ku mpaka zikitwa M23. Umuntu uwo bita Sharon na akaba yavuze ati bakongomani muhaguruke bategetsi ba Congo mwe kurangazwa n'izi mishyikirano bagumya ba MPS babayinjizamo barimo baragira ngo bazakunyuze mu nzira nk'iyo banyujemo Habyarimana ibyo byo twese turabizi ko ari byo bari abagabo ba Kigali babashakisha kuko iyo uko intambara itinda uko bakushyiramo ibyo bintu byo gushyikirana n'iki baba bashakisha uburyo baguteranya n'abaturage mwabibonye kwa Habyarimana ko bacumitsemo interahamwe interahamwe ubundi zashinzwe n'ubundi zitegurwa n'ubundi na ziriya nkotanyi kuko Kajuga Robert yari ku isiri n'inkoto byo nta wabitindaho ko ari benshi cyane twagiye tubona nk'uko bashaka kuvuga ba Kapiteni Kiyago ni abantu bari mu nteramwe bica abantu bagira gute ariko ku rundi ruhande bakorera FPR n'ibintu twabonye banyarwanda nyarwanda ni ukuri kujya tureba tubona ko rero umuntu bita Sharona nateje ikibazo mu bita Paul Kagame kubera ko ibi bitabo by'ibihugu kibaza kuki nyuma y'imyaka itanu nubwo baje gutekereza ko igitabo gifite impact ariko ibi byose akaba ari ibimenyetso bishobora kuzifashishwa mu myaka izaza igihe kariya gatsiko ka FPR kazaba katatiri ku butegetsi kubera ko mu bita Onana yabonye ibimenyetso bihagije kuva imyaka 25 amaze akurikirana ibibazo byo mu karere k'ibega bigari cyane cyane izi ntambara za Paul Kagame yagiye ateza mu karere afite kinyama imperialiste umuntu bita Sharon akaba ari umuntu ushyigikiwe cyane kandi uhagaze ku maguru yombi avuga ati ikibi kigaragare ibi nibyo uwo bita Kingungwa yavuze ati inkoko yanyoye amazi irangije arama ati ikibi kibonwe na bose umuntu bita rero Sharon nabo akaba ari umuntu wiyemeje kuzapfira abanyafurika avuga ati Kagame n'aba imperialiste ntabwo tuzamenya kubahishira reka tuvugire abatagira ijwi abatagira kivugira kabo rero bivuga ati abategetsi ba Congo babe maso kuko izi gahunda za MPS na Kagame mu kubayinga time kugira ngo bazamuhita noneho inzego zishwanyaguruka binjire muri kawo politike noneho akabwira abakongomani ati ntimugomba kureka Kagame akora ibyo ashaka byose muhaguruke mu Rwanda kuri gakondo yanyu ibyo abakongomani barabyumvise kandi barimo barabikurikiza kuko bazenda niho bavuye ukabona ko mu by'ukuri rero Kagame ntabwo ari butera Kagame nawe ni umukozi icyo atanga ni abasirikare n'abana ba Rwanda bajya gupfira aba imperialiste ariko aho intambara zitegurirwa turahazi ariyo mpamvu ubona ko batamufatira mbarigo mwarabonye i Burundi bashaka kuvanaho ubutegetsi bwa Nkurunziza mwarabibonye ko batumye Kagame nta n'icyabaye ariko mwabonye ko bari batangiye kurira za jenoside n'ibiki byose se zari zari ntazo Kagame atangiza intambara yatangiye kuvuga jenoside Masisi ariko niwe wari ufite gahunda yo kuzigiye kwicara abatutsi bari bahungiye kuri monasteri hari Masisi ibyo byose ni twagiye tureba ko mu by'ukuri aba bantu izi ntambara za Paul Kagame bemera bagatangaho ibitambo abo bitaba ubwoko bwabo ariko kugira ngo bagire ku nyungu politiki ekonomike niko muzayibona rero ari naho ntakunze utinya kujya mbabwiye kuri radio umwe nti aba batutsi baza Masisi bagomba kwitonda kuko umuntu wita Paul Kagame azabagira ikiraro kizamwambuzika mugeza muri rubaya noneho izi za Microsoft ba Bill Gates bakarushaho kugenda business nawe ako kubona ko umuntu wita ufaci yamurushweho intambara ikomeye cyane guerre diplomatique guerre economique ndetse na guerre médiatique kubona ko umuntu wita Kagame n'aba imperialiste barimo bagenda mu by'ukuri babyina imusunga ako bakaba bagishaka gushakisha batarataza barebe ko bazahitana umuntu bita faci noneho muri Congo ibibazo bikavuka noneho bagaprofita agatomwa ko tugumije kubwira abantu bari iburayi kumya gushyiki umuntu bita Sharonana kubera ko iriya ntago ari ibitabo gusa ahubwo ni bibliotheque y'isi yose agendana
Bizimanzo za programme bagiye kumushoramo ni na nziza cyane kuko zizatuma hari bitari byaravuzwe bizavugwa hari abatanga ruhamya benshi cyane basohotse baravuga hari bamwe mu bayobozi b'abayobozi b'u France basohotse baravuga hari n'abantu bayobozi bajya za ushaza yose basohotse baravuga ukabona ko umuntu mu by'ukuri ibi rubanza bazanye ni rwiza cyane kuko rizatuma ukuri kujya ku karubanda nk'uko umuntu bita Kingungwa yabivuze ati inkoko yanyoye amazi irangije arama iti ikibi kibonwe na bose kwa hivyo mnika kumu vyukuri izimanda za Paul Kagame ya shwase kuzanamo umuntu bita Sharon na ahubwo ku rundi ruhande ari byiza cyane kugira ngo ikibi kibonwe na bose kandi kivugwe na bose kwa hivyo mugamba dukomeje kugenda tureba bari banyandikiye bambaza ibyo yavuze kuri ko byari mu gifaransa twabizi ko mu Rwanda dufite na community y'abangurofone ariko ari byo ngibyo Sharon na yavuga ati abakongomani ati ndimo ndashimiye abakongomani Abanyarwanda bakomeje kumfata mu mugongo atari ko ndimo ndakangura abakongomani bagoka bakabuza kagoka umuntu bita Kagame kugumya kwigukora ibyo ashaka byose ku gihugu cyabo kuko nibasinzira bazajya gukanguka igihugu bagiciyemo ibice akongera gukebura abategetsi ba Kongo ko bagomba kwitonda kubera yuko Kagame imikikirano imperialist bamunyuzamo nta kindi bashaka uretse kuzamurika noneho inzego zigasenyuka ubundi bagaprofita rokao ubundi igihugu yicamo ibice kandi ibintu byose byina turamu by'ukuri kandi mu by'ukuri nkuko tubizi aba MPS niko bakora yubona umugabo yamahano indege bakagira urubanza muri Norie ariko ibi byose ukuri kukaba guhari kubera ko ba MPS bafite mu ruhare we n'ubi bashaka kumukoresha ibyo byose ariko mu by'ukuri tukatubona ko nta ka nta ibyiza ngo bigendere gutyo gusa igihe kizagira ibyaha bakoze byose bakabiryozwa kubera ko byose bi documented ntazagira ubabeshya ni mu nkuko nkunzi yavuze bamubaje bati ko u Rwanda gumya ruduteza ibibazo kandi ufite ibimenyetso n'ikirabwiye ati ko bidakunda none ejo bizabikunda namwe rero abanyarwanda kazi nibyo tubwira aba bose aba bose gumya kwivuruguruta mu byaha bya Paul Kagame n'abariya ba kiri imashini yiwe twababwira ngo igihe kizagira kandi ibyo byose bakora bazabiryozwa ibyo byo turimo tubibona ko ariho byerekeza kandi ibi byose twa twagiye tubagira inama zo kuva mu izi ntambara zo duce bashaka kwinjiramo zigumya zica abaturage baba abanyarwanda bajya kurwana izo ntambara ndetse n'abakongomani bazigwamo aho barimo kuvuga miliyoni 12 abankeka ko mu by'ukuri igihe kizagira aho bose bagize ubwicanyi muri Kongo bakazabibazwa kubera ko mu by'ukuri birenze bunyamaswa ko nushobora kumbwira ngo wiyemeje kuba tipo ukuri aba imperialiste ugashyira mu kaga ubuzima bw'abanyafurika kandi nawe umunyafurika ni bugwari rero tujya tubwira abanyarwanda mu make akaba ari ibyo ngibyo ubona ko urubanza rwa Sharon na rushingiyeho ni uko yexpoje agatsiko n'aba imperialiste ku bwicanyi bwa miliyoni 12 z'abakongomani twongeyeho n'abanyarwanda kuva muri za 90 kuko indege ya Habyarimana yamanuwe aba ba imperialiste aribo babifatanyijemo na Paul Kagame kuko nta Uganda bafite zikorezo za MSN n'ibiki byose ni bintu bakoze kandi bazanyeho ariko ibyo byose bikabitangira ibyo byo ku Karubanda aho nkeka ko hari abazabazwa ibyo byose ikintu tuzuze kureba tubareba u Burundi ubundi ukaba ukomeje kugenda busaba ko jenoside yakorewe abahutu i Burundi igomba kwemezwa ariko ibyo byose ahantu bagenda batayibona abanyarwanda bagomba kuzamenya ko ibintu byabaye i Burundi byatewe na zimwe mu mpunzi z'abarundi ibi ni biganiro nshaka kuzagarukamo ndi kumwe n'abantu b'inararibonye babaye muri kiriya gihugu cy'u Burundi igihe bari barahungiyeho kuko muri za 59 za kamaramake za ndipanaza zije mu Rwanda aho bitaga indatwa ingabo z'umwami n'umwami barahunze be ngo ntabwo bashobora gutegekwa n'aho zari abashababo kuko ubutegetsi bwo hari haje revolusiyo ubutegetsi bwo yabugiye mu maboko y'abahutu abatutsi bari ku ngoma imyaka 100 ngo yavuze bati ntabwo bishobora ko twategekwa n'aba nabahoze ari abagaragu bacu twirwa dukubita dutuka tugira gute aba benshi barahunze zimwe mu ngabo z'umwami z'igi Burundi ari nabo mu by'ukuri zagaragaye ko abantu bavuga ko impunzi z'abanyarwanda izo zatangije ubwicanyi mu Burundi kuko abarundi bari babanye neza nayo z'ibyo abatuna batutsi bari bafite n'ikimenyimenyi bavuga ko mubishe umuganwa rwa Gasore hari harimo n'umunyarwanda Gonzalve wimusambira hari ngo za gitarama yari kumwe n'umugereki bamwica bamurashe biza no kugiraho noneho byaje kugaragara ko mu gihe basha kuvana ubwami Burundi bari abanyarwanda none nibo bashutse umuntu bita Micombero avana ubwami kureka ko mu by'ukuri n'ubwicanyi bwo muri za 1992
barabanyarwanda bari baracengeye izo nzego z'umutekano z'u Burundi barimo benshi cyane, harimo amajoro arimo abaki bose baribo bakomeje kugenda babwira bati mwabatutsi mwe n'umutagabanya abahutu bizabagenze nk'natwe mu Rwanda byatugendekeye, ariko ibyo byose yari pretexte kubera yuko bo ntabwo bahunze kubera ko bagize menace direct, ahubwo nabo bagarutse bateza izo ntambara ari nabo zaje guteza ibibazo, kuko izo ngabo z'umwami zari zahungiye Burundi barimo bangurumbe barimo bariya ni abantu benshi cyane, nabo bagarutse bateza za ntambara batangira kugenda bica amwe mu bahutu n'abatutsi bari basigaye, ari nabo biciyemo uwo bita na uwo bita umunyabutari wo bitaga sinagerageje ncitsemo gakeya Sentiugu, Basentiugu bariya bose bishwe n'izo ngabo z'umwami zari zagiye Burundi zigaruka kugaruka noneho ni naho noneho ngo izino ntambara z'izo ngabo z'umwami zagarutse gutera haba mu Bweya mu Bugesera bahe, nibwo ibibazo ntaho byatangiye gukomera kuko nabo bazaga bashaka bamwe mu bahutu bakomeye mu by'ukuri, nibyo mpamvu mubwira ngo ibintu byose byabaye mu Rwanda ziriya ngabo z'umwami baba bari ku butegetsi bwami bari bafitemo uruhare rukomeye cyane, ko mu guhunga zitanu icyenda abanza gutegekwa n'abahutu harimo bajyanye n'abagaragu b'abahutu cyangwa se bakabaherekeza bakabambutsa imipaka, ako mu by'ukuri inisiyemo mu guhunga bo bahunze bavuga bati ntabwo tuzategekwa n'aba baja bacu twagenze imyaka 400, niho ikibazo kiri, ariko nshaka kuzategura ibiganiro bikomeye cyane tukareba uko byari byifere kuva 59 uko ibihumbi byagenze kutubaze ko ubwicanyi bw'ibihumbi bwavuye ku mutangire Rwanda bari bahahungiye bagiye bakajya mu matwi abariya batutsi bari ku butegetsi bakabumvisha ko bagomba kugira ibyo bakora amazi atararenga inkombe, ariko mu by'ukuri ntabwo byari byo ko i Burundi bo ibintu byari byaragenze neza, kuko independence yagiye kugera i Burundi Abarundi ikibazo cy'ubutaka baragikemuye bo, mu Rwanda twari dufite ikibazo, niyo mpamvu mwabonye abatahutse bashize gufata imisozi yose nk'uko bagiye bayifite ari iby'umwami byose, ariko hari ibintu nshaka kugira ngo tuzinjiremo neza, kuko izi jenoside zo mu Rwanda tugira tuzikuriye tugasanga wa mugani mpuzo w'abanyarwanda zagiye zibigiramo uruhare, nk'iyo jenoside yabaye i Burundi 1992 hapfuye abantu 100 angahe, isi yose yacije kubera ko byaye muri gahunda za ba imperialiste, ibyo byose ko abanyarwanda bagiye bafitemo ukuboko kugira n'ubwo mu gihe cyo kwicira urupfu Rwanda dayi abanyarwanda babigizemo uruhare, cyane cyane ko byabaye Kagame ngo yariyo yari ari, ariko ngo babikurikiranye bavuga bati iyo Ndadaye aguma ku butegetsi Kagame yari kuba agize ikibazo ku rugamba rwe, kuko Burundi bwamufatiye urundi, kuko hanyuraga byinshi hari abaterankunga abana bavuye mu Rwanda niho banyuraga abantu bibuka taxi za David E David D zijya zatwaraga abana bagiye ku rugamba abantu barabyibuka, ibi ni ibintu rero abantu bose bagomba kuba bagenda bibuka cyane ko hari ibintu byinshi cyane mu by'ukuri byagiye bitambuka kandi twe tugiye tuzi nk'abanyarwanda kuvuga ko mu by'ukuri hari ukuri kutajya kuvugwa kw'ibyabaye Sentiugu wishwe nande, nabo ngo bagarutse bavuye i Burundi abishe barahari, muribuka ko bamwe mu basirikare b'umwami bari bakomeye baciye urubanza n'ababirigi ku bwicanyi bari bakoze bagarutse kwica abahutu no kubateza uburakari n'ibiki byose, ibi ni ibintu abantu bagiye babona wanaga ukareba noneho mu 1994 mu nterahamwe bacometse mu batekinisiye bakoga birya bikorwa, kuko niba mwibuka hari letre yanditswe na perezida w'interahamwe avuga ati twarinjiriwe hari abantu bo gukora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi mu nterahamwe bigaragara ko atari abacu ahubwo ari abagatumwa, ibyo niko byari biri niko byari bimeze mu nterahamwe bari baracometsemo abantu tutotemera babwiye ba kapiteni Cyago bari barabacometsemo hakiri bari bafite uretse gahunda zo kwanduza no gusiga ibara no gusiga icyasha izo nterahamwe na emerende nibyo bakoraga, niyo munsi wane nkubwira ngo abantu bagomba kwitonda kuko hari tugomba kuzajya dushakisha tukareba uko ibintu bimeze, kuko ibintu ntabwo byoroshye kandi ubona ko ariko bakora n'ushobora kwibaza kuvuga uti shari runane baramushakaho iki, ariko ibyo turabizi ni Kagame n'aba imperialiste bavuga ati nimba mbakora ibi nanjye munkorera ibi ngibi umuntu abangamiye ubutegetsi bwanjye, ariko ibi byose ni ukuri kwigendera ko shari runana dokima afite zose nizo yavanye Arusha muri TPR byo bari bacatse kugenda bazinzikanya ubwo Cadre Point bari bagiye kumwirukana hariya hari amadosiye yasohoye ayo yose arahari, niyo ruke ibirimo byose birimo ku byabaye planifié n'ibiki byose ubwicanyi bwabayemo by'ukuri jenoside yabaye mu Rwanda, watinya kuvuga ko na FPR ifite imuhe runani cyane kuko ari bemeye amasezerano yose ngo bagabane ubutegetsi mende yari gusiganamo minisiteri nk'eshanu gusa izindi zikajya mu opposition, ariko umuntu bita Paul Kagame bo bashaga ubutegetsi bwose bwuzuye kandi barabipanze barabyicariye bakaba baragiye baprofita batinza
ibiganiro bagira gute kugira ngo bazabone umwanya wo kuzaritura Habyarimana undi batezeka mu gihugu gifatira ubutegetsi ibyo bakaba bigezeho n'ibyo barashaka no muri Congo bashatse no Burundi biranga kanya kabona ko mu byukuri rero ibintu byamaze kuba mobilize kabona ko SADC irimo kwitegura ibintu biri mu ngo bazayo ndo nawe mu kugenda bagumya gufixa bara bahungu ba DF 23 fadetse nayo nuko nubwo Rwanda naho arimo kugenda arushaho ubona ba France na komite yo kugenda arushaho Rwanda ngo ikomeze akibyo byose no gukingira cyangwa Paul Kagame kugira ngo iyo ntambara idatangira ariko ikigaragara cyo nuko iyo harimo za negotiation nibwo bibereka ku kibazo gikomeye koko kandi kwaje ntawe utarimo kubibona ko RDF ku rugamba irimo kugenda isumbirizwa abana mu kugurugama ni benshi aho naje uvuga nti bari abanyamasisi ejo hazaza hawe za imeze gute kwijo cyangwa ejo bundi muta programa zabatererana bakayumiza imoso barangije gushwana n'abaturanyi babo cyane cyane ko bamwe mu bari bari yabashyira imbere bavuka mu biri yabice babagenda kuri bya by'intambara byinshi cyane nka za kishishe za yose kandi bose bica n'abantu baba baraturanye ari bazo bikomeye cyane banyarwanda maze kwira abantu batize intambara tumwe turazireba cyane zirakomeye abajya bavuga ngo se fashe ko ntacyo akora ba imperialist bafite imitego myinshi bafite rezanje zirimo nyinshi cyane ariko nkaba namenyesha ko isaha n'isaha umunsi ku munsi izabyara inyana kubera ko twe tubizi neza ko icyakimasa cyarangije kuyimya katwabwiye tutari ko bashubunyira ikarita hejuru fashe afata bwana na seti nza Paul Kagame kuba acteur principal mu karere uwo mwanya waramucitse akazi karamucitse gusa igisigaye ni ba imperialiste bakonye na ibintu byinshi cyane baba bagenda bigengesera kuri we kubera ibyo bakoranye kandi bizambagarukaho nabo ariko ibyo tukaba tubizi neza ko iherezo rya Paul Kagame na FPR iwe ari ribi hanyuma mpamvu nkunze kubabwira ngo ibi byose nyabana akazi nkunze kubisubiramo ngo buri mu general wese agiye intambara nyuma rwana yayitsinda akaba marshali yayitsindwa bapfukamye bari bahanganye ibi byose nkunda kubivuga ngo nyuma y'ibi byose Paul Kagame na FPR dufitanye urubanza ba depute mutavugira ya Rwanda ba senateri mutavugira ya Rwanda ba generali muri aho ngaho ba koloneli ba majoro nababwira ngo muri bigwari ko ibyo mwarahiriye zandahira mwarahiye mwarahiye kuzarengera igihugu aho mwarahiye kuzarengera Paul Kagame na imperialiste mu nyungu za imperialiste mwabaye bigwari kandi mvuga ngo nyuma y'ibi byose hazaba urubanza murakoze rwa mwakumi nange François Mutuyimungu ku buyobozi bwa radio umwe nk'ibisanzwe abakunda kandi mujye mwibuka gukora like and share kandi mujye mwibuka gukora subscribe kandi mukibuka no gukomenta gusa uza komenteri mutubwira uko ibintu bimeze kandi abafite amakuru mujye muyatweza kubera ko turi mu rugamba rukomeye cyane aho turi mu minsi ya nyuma turi mu bihe bya nyuma byo kugamburuza agatsiko ariko mu by'ukuri abajyaga bakeka ko bitazakunda mukamutangiye kubona ko agatsiko kageze aho umwana ari nyina ntiyumve kaba kari mu ikorosi rikomeye cyane nta break cya kimodoka barimo cya FPR bafite mu bisanzwe rero mukomere turabakunda cyane. Tukeneye amahoro, tukeneye amahoro, tukeneye amahoro, tukeneye amahoro mu bantu, tukeneye amahoro muri Afurika, ku isi yose, tukeneye amahoro, tukeneye amahoro.